Zero.
Coral dakina ivune yawe yari meze gute ikibazo cyari kihe warivuje tubwira amakuru yawe ku giti cyawe nari nagize ikibazo muri cheville maze ibyumweru bibiri ndetse n'iminsi igera kuri ibiri ntakora imyitozo ariko narivuzaga kwa muganga Rutamu yaramfashije muri ibyo byumweru bibiri ubu ngubu ndi nkaho meze neza ni nkaho meze neza bivuga ko bitarabijana ku ijana nago birabijana ku ijana kuko ndavuga mu bintu bya fitness nyine iyo maze ibyumweru bibiri ntago waza nyine ngo uburi ku rwego rw'abandi ni gake gake kugira uzabafate uragarutse ariko hari competition ikomeye muri iriya myanya y'imbere ukinaho hari Iranzi hari Maxime hari Yannick hari Sugira hari abataka babiri bashobora kwiyongeraho muri iyi phase retour ingamba nizihe Icyambere competition ni nziza kuba yaba ari njyewe yaba ari Maxime yaba ari Iranzi twese turi hejuru ni byiza kuri ekipe kuko ubashije kujyamo wese agomba gutanga umusaruro no kuvuga ngo navugaga wowe ku giti cyawe competition ni nziza kuri ekipe ariko wowe ku giti cyawe ingamba nizihe ngiye ku giti cyanjye ndizera ni ijana ku ijana iyo ninjiye mu kibuga ntago bijya hasi muri ino minsi murimo murakina nta mutoza
murimo murakina mufite umutoza kirasana no umutoza usanzwe wungirije ahangara ubona ko muri staff harimo bare muto wabakozi kandi mumaze iminsi bimeze gutyo ubona nta kintu byangiza kuri equipe muri rusange ndashyeka coach kirasa na coach abagadiye na coach Jamal bagerageza nyine kudufasha ndashyeka umutoza mukuru naboneka azaza nyine yunganire coach kirasa kuko na coach kirasa ndashyeka nawe umwaka ni umwaka washize yatozaga Kiyovu kandi ari head coach ah bivuga ko muri satisfied nta kibazo mubona mu bijyanye n'imitoreze yanyu nta kibazo kuko coach kirasa nawe aradufasha cyane nta kibazo gihari urebye nyine ibyo ndi yakaduhaye nawe arabiduha ubwuzaza nawe hari ibyo azongera ariko iby'ingenzi nawe aba yabiduhaye Gilbert murabura imikino 10 ubu ngo kugira ngo champion irangire murasigwa amanota 6 na equipe APR uri muri bake cyane kuko equipe hindutse ku kigero cya 80% uri muri bake cyane basigaye muri Rayon Sport bari bayirimo n'umwaka ushize batwaye igikombe bakirimo uyu munsi inama yabigihe kuba kinyi kubakunzi kuri Rayon Sport muri rusange kugira ngo mwongere mu overcoming muturuke inyuma mutware igikombe nkuko mwabikoze umwaka ushize icyo navuga ndi muri bake basigaye ariko uburyo twese dukoreye hamwe tukagira commitment tukabasha kuba nyine twafokasinga ku gikombe byanga bikunda nk'umwaka ushize uko byagenze twashyize hamwe twese nk'abakinnyi turarwana mpaka ku munota wa nyuma ndakekana uyu mwaka niko bimeze mukeba baraturusha amanota 6 birashoboka ko twayakuramo birashoboka ko tuhanagera ku mukino wa nyuma tutarayakuramo ariko icyo nakizeza abafana nuko byanga bikunda effort tuzakora ruko ari amanota 6 tuzakomeza kugenda dukora kugira tuyakuremo ukoze comparison ikipe y'umwaka ushize n'ikipe y'uyu mwaka umuntu yavuga ko wabigereranye gute zose ni ikipe nziza yaba bagiye yaba bahari ubu ngubu n'ama ikipe meza ariko nyine standard yose y'abakinnyi uko nabivuga yaba bari muri APR yaba bari muri ESPO mbona ni ari nivo imwe ntago bajya barutana ibintu binini uyu umwe yabyutse neza atsinda undi yabyuka neza agatsinda undi ubwo ne kubijyanye noneho n'imyiteguro y'umukino wa Espoir ekipi mezite se wowe ku giti cyawe umuntu yakwitega yagutegereza muri iyi match imyitozo imeze neza mwabibonye twari turi gukora imyitozo yo kugira tumenyerane ndashyeka umukino wa Espoir coach nangiriye icyizere bitewe n'uko nzaba meze cyangwa uko ari kumbona mu myitozo gake gake ndi kugaruka nangiriye icyizere nkajya mu kibuga n'ubwo tanga ibyo nzaba mfite